Wagiye mu kazi cyangwa ntabwo wagiye? Biriho bampamagara, njye ndi nyoko, ndi nyoko, birirwa bahamagara. Kosa rimwe Ndi ntabwo nyoko. Twagiye. Ndi nyoko. Jya kuri moto, rimwe, kabiri, gatatu. Ese yari arimo ararwana nawe? Yari arimo arwana nawe? Ntabwo yarwana, yari arimo ararwana nande hariya? Iyo arimo ngo ni silence. Nyarugenge mutiki. Nyarugenge hari byinshi. Prime rwose. Ariko Scovi, hari akantu rwose ndashaka kukubazaho. Mwibarize. Wabonye ya mashusho Umuntu akubita undi? ya wa mugore uze Urumva? guca akakubita umugabo Amahirwe. amatwi akayamena? Oya, kuwa kumeneka kw'amatwi byo ni amakabya nkuru, ariko gukubita Wumvishe uko ruvuga se? Ntabwo ukurikije urusaku rw'abaturage n'urushyi byavugaga byombi, ariko kumena amatwi reka tubireke, muganga azabyemeze ko ugutwi kwamenetse. Umva, ariko turebe byirangiriye. Icyitwa gukubita, nubwo yaba atamugezagaho urushyi kuko musumba cyangwa ko udafite n'imbaraga, ariko icyakozwe habaye gukubita, wenda hasigara umugenzacyaha gusuzuma gukomeretsa. Ariko muravuga urushyi, ntabwo mwabonye umugeri. Wowe mugeri ntiwageze, umugeri wambaye mini uhetse ntaho wari bugere. Yari ahetse yambaye mini, ubundi uriya mwana yabanje kugira akaga kumuhekera kuri mini, nabyo ntibyari bimworoheye. Ariko ikintu gihari, ntabwo abantu bakomeje kujya impaka. Njye byatangiye ngira ngo ni ba bandi bakina théâtre, kuko nabonaga umugore arahetse. Babyita prank. None ndavuga nti buriya bari muri bya bintu byabo, kadutegereze iyo bizaba. Mujya mwibuka indi nkuru isa n'iriya, umugabo Nyabugogo ukina filime yari yicaranye n'indi nkumi, haza umugore uhetse umwana, abamenaho fanta avuga ngo Ari kuri arabafashe. Saint Valentin. Sinibuka, ariko Ari kuri birangira Saint Valentin. Birangira bibaye imikino. Na hariya ntabwo tuzi niba, ariko kuko hari abanyerondo. Hari n'ibyavugirwagamo muri ravi. N'ibyavugirwagamo. Oya, nacyo gihe Nyabugogo abantu barimo bavuga ngo kubita uwo mugabo w'imbwa, nta soni, yasohokanye umugore agusize mu rugo n'abana. Icyo gihe hariya polisi yo ntiyatabaye. Bishobora kuba byarabereye Cyane. Nyamirambo, byabereye Nyamirambo. Sinzi iyo icyo gihe polisi yaranatabaye, birangije ahubwo basanga uwari ufite umwana n'abo bakinaga bararegwa gukoresha umwana mu bintu nk'ibyo by'intuza. Noneho nabira nabirebye ndavuga ntiwasanga ari bya mikino yabo, ahubwo abantu bose n'ibyo bakina simbizi, ariko niba koko atari théâtre. Yari théâtre. Ntabwo iriya yari aba ari théâtre. Wowe reka babigenza. None se nk'abariya Nyabugogo twari twasaze, twari tuvuga tuti uwo mugabo apfe. Umugore wigeze gukubita umugabo i Butare, amukubitira mu kantu k'agaferege, amukubita inshyi, umugabo wabonaga ko yanyoye, akamukubita akamukubita, turabaza tuti, uwo mugore bamufunge n'iki? Polisi cyangwa RIB barafata baratwara, ariko abantu baza gusanga ngira ngo nabyo byari ibintu nk'ibyo. Byari ibintu nk'ibyo. By'ibikino. Ariko icyabaye gukubita byo byabaye mu ruhame, ariko mbere y'uko na RIB zigafunga, yaba n'umugabo cyangwa umugore, ubundi biriya bintu ntabwo bishingiye. Nabonye abantu bakora comment ku buringanire. Uburinganire ntabwo bufite ikibazo, kuko n'itegeko ribivuga neza, rivuga ngo uburinganire n'ubwuzuzanye. Ni ukuvuga ngo ngewe namwe hano ntabwo twuzuzanya. Nyamara bishobora kuba Hano turaringaniye mu mategeko. Izi mpamvu. Ubwuzuzanye uzi aho bukora? Bukora Umugabo mu rugo, n'umugore. mu muryango. Nk'ubu nko muri Afghanistan bagiye kwemeza itegeko ryemeza ko umugabo agomba gukubita umugore, umugore apfa kudakomereka, ariko kumunyuzamo inshyi. Ariko bagendera kuri sharia bari. Bigomba kwemerwa. Ibyo ntabwo ari amategeko. None se kankubaze, niba bavuga ko bemerewe, umugabo uzaba urushwa imbaraga n'umugore? Ntabwo umugore yamukubita. Nakuvuna. Kubera ko ari amategeko azaba. Niyo rero no mu muco wa kinyarwanda byemerewe ko abagabo bakubita abagore. Oya, ubwo nzaba mfunze. Biba bidasanzwe uyu munsi. Uzajya uhora ufunze, nta kintu. Ubwo nyine abantu mutegereze, nzajya mpora kuri gereza, kuko ngewe namwica. Murakoze cyane, ibyo muzabikore ku ngingo y'umunsi. Oya, ntabwo ari ni ntuzi ikomeye. Ni ikibazo gikomeye ariko. Ubwo uburinganire ni uko Shadada ayobora ikiganiro, Scovia akayobora igikurikiye, kandi twajya guhembwa ntibavuge ngo abagore ntibakeneye amafaranga nk'uko abagabo bayakeneye, ngo bansimbuke mu mategeko. Twajya ku ishuri ntibavuga ngo ubwo imyanya ibaye mikeya musohora abakobwa, ntibivuga ngo mu rugo niba umukozi yagiye umwana w'umukobwa asigarana barumuna be. Uburinganire buvuga ku burenganzira no mu kazi no mu mategeko, ariko mu rugo ni ubwuzuzanye. Buriya hatabaye ubwuzuzanye, imvura yari irimo igwa, ibati rishobora kujya rirya, umugabo akandusha kurira kurishyiraho, ariko abaye ari njyewe engineer mu rugo, wenda we akora kwa muganga, namurusha kumenya icyerekezo cy'amazi uko nayaha inzira, ni njyewe uri bujyeyo. Aho rero habaye ubwuzuzanye, ntabwo hashingiwe. Ku gitsina, ku mata, umwana ashobora kurira twese tutakimwoza, ariko ugasanga ndamurusha guhendahenda umwana. Kandi uri umugabo. Kandi ari umugabo. Ugasanga ni ibyo rero, haba habaye iki? Ubwuzuzanye, uburinganire mu mategeko no mu kazi. Ariko Gusa biriya udashyizeho ko ari n'umugore n'umugabo, hashobora no kubamo abantu ntabwo bareactinga kimwe, kuko ntituzi aho byatangiriye, ntituzi icyo bapfuye. Oya, Iriya video, dore ikintu kigaragara. Wumvaga namubaza Video, ngo barampamagara, ndi mama wawe. Umugore ngo N'ukuntu umugabo yaratonze cyane. Na reaction. Burya hari igihe abanyabyaha baba Ni abanyantege. ukuvuga ngo umugabo Igisambo kigira intege. Oya, usibye ko icyo umugabo yaba yakoze cyose ntabwo yemerewe kugirirwa kuriya. Urumva ngo umugabo yavuye mu rugo, abwira umugore ko agiye ku kazi. Haje Umugabo kuza indi nkuru se? Eh? Iyo nayo wayumvise? Iyo ni ibanze. Iyo ngiyo Tani. Urumva ngo iyo muri iyo Cyo ko numva ko umugore aza ngo ubu wagiye ku Urumva kazi. ngo umugabo yagiye ku kazi, asiga umugore mu rugo. Noneho ngo umugore mu rugo birirwa bamuhamagara, bamubaza ngo umugabo ari hehe, kutabona mu kazi. Umugore akora iperereza, asanga ahantu umugabo ari, amugezeho yamukubitaga inshyi, amubwira ngo wowe birirwa bamuhamagara, ngende inyoko. None se ntihari abatebya bavuga ko Ariko iyo nkuru duherutse kuyikora ubundi mariage y'abagabo bahohoterwa ntibajye kuvuga. Ngo ni igihe umugabo nyina atakibasha kumurera, bakamuha undi mugore ngo yimufashe. Ubwo rero amenye ko ari nyina nubwo atari biologique. Hari n'abantu bajyaga batebya, bavuga bati umunyakubahwa umwe n'ubundi bahereye kera bamukubita, ariko izi nki bazimukubite, no mu ishuri baramudihaga bamwigisha, reka no mu ndege bajye bamudihiramo. Yati umuntu yagukubise akwigisha, no mu rugo aracyakudiha. Wa wundi so yaho yari yaganiriye Aho nawe. ni hakurya ya Mediterane. Cyane, yego, murakoze cyane. Ubwo ni ibyo tuzabigarukaho kenshi mu biganiro byacu bizaza. Ikibi muri biriya bintu, child protection, n'umugani w'Ikinyarwanda urabivuga, ngo wibahetse. Uriya mwana Ababwiriza bo mu mugongo. Umugore yari ahetse umwana Uriya rwose. mwana bizamugiraho ingaruka, yaba ari prank, yaba atari prank, Uriya mwana niba ari bizamugiraho uw'umuhungu ingaruka. azajya akubita umugore, azaba azi ahubwo ko umugore gukubita umugabo byemewe. Cyane. Okay. Yego. N'abarimo gushyiramo video bagaragaza uriya mwana bamukureho rwose, abana bajye bubahwa. None se ko ntabwo azi ibyo ari. Ubashyizemo se n'ubundi, uretse RIB igiza ikavuga iti gukoresha umwana ntibyemewe, Inama y'Igihugu y'Abana n'abandi bantu bose bafite mu nshingano zabo kurengera abana bakora iki? Ejo bundi ntitwabonye umuntu ngo wakubitaga umwana ngo arebe ngo iminota arira? Harya ni cya kigo cyitwa Ndamwibuka. NCDA. Ndamwibuka. NCDA ntiyaje kuvuga, bakabibaza ati mwavuze icyabaye, ko bagendaga hejuru y'amagi. Navuze ko bakubise umwana. Ntabwo Ndayibuka. ya post. Ndayibuka wa mugabo akubita akana ngo arebe igihe kari bumare. Numvaga mfite nk'umujinya nkabura umugore ahurudukanya umuhini, amukubita ibitugu, atunyiciye umwana. Cyane. Ntibyarangira umuntu yishunda, ariko ntibikabe. Agiye mu kazi cyangwa ntabwo agiye? Biriwe bampamagara ngo ndi nyoko, ndi nyoko, birirwa bampamagara ndi nyoko, ndi nyoko. Jya kuri moto, 1 2 3.